Inshuti zacu, muraho neza, mumeze muti? Twongeye kubasuhuza nanone, abantu mudukurikirana rwose gatanu kuri gatanu. Uyu ni wa munsi rero twabateguriye ko tuzabagezaho Nawe Byakubaho, ndetse iki kiganiro ndakwinginze ngo niwumva kikuryoheye ujye muri comment utubwire amasaha turi kugishyiriraho ariyo dukomeze ducisheho kuri aya masaha saa 2 za mu gitondo, cyangwa se duhindure amasaha tuzashyire igihe mwumva mwifuza. Abantu turi bubone muri comment nibo turazakora amahitamo, tukareba isaha tuzajya tugishyiriraho iki kiganiro. Nikikuryohera cyangwa se numva kigukoze ku mutima, iki kiganiro twakise Nawe Byakubaho. Mutagira ngo kwigisha uruganda twabivuyeho, ahubwo byose turi kubikurikirana. Ku wa gatandatu no ku cyumweru tuzajya tubacishirizaho amasomo yo kwiga urugande, ku wa gatatu tujye tubacishirizaho iki kiganiro twise Nawe Byakubaho. Nawe Byakubaho. Uyu munsi turi kumwe n'umugabo bise Nicolas. Nicolas ari kutubwira ati: "Mfite agahinda, nagira ngo mumfashe rwose, munshishirije kuri Bavandimwe TV ikibazo mfite, numve ko bamfasha. Abantu ba Bavandimwe TV, yemwe mumfashe, mumfashe, mungire inama." Uyu mugabo ari kutubwira ati: "Mfite imyaka 40, mu myaka 40 mfite umugore tumaranye igihe kirekire rwose, kuko dufitanye abana batanu. Mu bana batanu dufitanye, umwana w'imfura ari mu myaka 19 cyangwa 20. Rero umugore wanjye tumaranye igihe kirekire rwose, ariko icyaje kuntangaza nkumirwa nkatangara ni ibintu nabonye mu myaka tumaranye, navuga ko ari nka 19 cyangwa se 20. Nakoze iyo bwabaga, nakoresheje uko nshoboye kose, abana banjye bose narabigishije. Umwana mutoya ndi kumva afite nk'imyaka nk'itatu cyangwa ine. Nakoze iyo bwabaga, nakoresheje uko nshoboye kose kugira ngo abana banjye mbigishe. Abana banjye ndabigishije. Umwana wanjye w'imfura, nakwita umwana wanjye, yararangije uwa gatandatu sogonderi, abandi nabo bari mu mashuri bari kwiga. Ariko numiwe, mfite ikibazo, ndagira ngo mumfashe. Mu bana batanu mfitanye n'uyu mugore, ejo bundi ubwo umwana wanjye yarangizaga amashuri, arangije uwa gatandatu, nibwo naje kumenya ngo si uwanjye. Uwo nitaga uwanjye si uwanjye, n'umukurikira nawe si uwanjye, n'uwa gatatu nawe si uwanjye. Mu bana dufitanye, abatoya nibo banjye, abakuru bose si abanjye. Umutwe warazungurutse, nibaza icyo gukora ndakibura. Umugore wanjye ndamureba mbura icyo gukora. None ndi kwibaza, uyu mugore mwirukane cyangwa se abana bashyire se ubabyara? Nimba ari umwe, nimba ari babiri, nimba ari bangahe, simbizi, kuko nagerageje kumubaza ntari kumbwira uko byagenze. Ndi kwibaza, nirukane umugore, nirukane abana? Byanyobeye. Ndagira ngo mungire inama rwose, nkora iki? Bose mbirukane se, nsigarane abana banjye babiri batoya? Byanyobeye. Ndagira ngo abantu ba Bavandimwe TV bakurikirane iyi channel mungire inama: nirukane umugore, nirukane abana, cyangwa se bose mbirukane, cyangwa se mbagumize mu rugo? Ese mbagumije muri uru rugo, ko numva umujinya mfite utanyemerera kubagumiza mu rugo, nkora iki? Mungire inama. Nuko bihagaze. Turi kumwe na Nicolas, ari kutubwira agahinda ke. Mwumvishe ukuntu byagenze. Bafitanye abana batanu. Aba bana batanu bose bumvishe ko batatu atari abe, babiri nibo biwe. Imyaka bamaranye murayumvishe. Mwumve ahantu isi igeze, mwumve ukuntu bimeze. Abagore mwumve aho bagejeje, cyangwa se abagabo nabo bafite aho bageze zisi. Ariko ndagira ngo wibaze: ese wowe ejo bikubayeho wabyifatamo ute? Ese wowe byakubaho? Nawe ugiye kugenzura wasanga wenda nawe byarakubayeho, cyangwa se n'undi gutyo. Ndagira ngo tumugire inama: yitwara ate muri iki kibazo yagize? Abifata ate? Abigenza ate? Mbega abyifata amati? Jya muri comment section utwandikire, utubwire ati: "Uyu mugabo yahuye n'ikibazo gikomeye koko, yitwara atya." Utubwire, cyangwa se iyi nomero turi gucishaho utwandikire kuri WhatsApp turiho, utwandikire cyangwa se uduhamagare, utubwire ati: "Uyu mugabo rero yitwara atya." Bamwise Nicolas. Nawe byakubaho. Uyu munsi ni njyewe, ejo ni weho. Ushobora kuba uri kwibaza ngo ni ibya Nicolas gusa, ariko nawe ejo biri kuza. Reka tumugire inama, tugire ikintu twamugezaho, tugire ukuntu twahindura umutima we. Numva ko afite agahinda kandi gakomeye, arababaje rwose. Ndagira ngo tumugire inama. Mujye muri comment mwandikemo ibyo mwandikamo, tuzareba turebe ukuntu twafasha uyu Nicolas. Mwakoze cyane, mwari kumwe nanjye Deo MC, ninjye uri kubagezaho iki kiganiro bise "Nawe Byakubaho". Naho ubutaha rero, Imana igomeze kuba.